kutiwe kera numva abantu zibarabivuze bagaragaje ingengabihe banabimana bazagenderaho bavuze ibyo kuzaza kwa Mesiya biri bukajya Yerusalemu kugeza kugaruka kwa Yesu ari byo bihe dusohoyemo gihe tumaze kirahagije twigaragura mu byo dushaka ariko iki gihe tugezemo igihe cyo guhindura byinshi tugendere mu mirimo myiza kuko nyuma hari urubanza uzacirwaho abanze kumva basuzuguye ubutumwa bwiza igihe tumaze kirahagije twigaragura mu byo dushaka ariko iki gihe tugezemo igihe cyo guhindura byinshi tugendere mu mirimo myiza kuko nyuma hari urubanza tuzacirwaho abanze kumva basuzuguye ubutumwa bwiza. Субтитры.